hamwe ubundi mwamubayeho mute ntano uyu munsi waje mu kazi wambaye neza ariko ubundi reka nkubaze ubu aho wakoreye ukabutaragura ni imodoka ubundi umva uburaya bwawe buzakugeza ubwo nta kindi kimara amafaranga usibye abakobwa akantu karagiye karashikora na kabiri na ndubwiye ngo atari yagura imodoka wowe ese aho wahereye uko ubu aho wahereye uko ubu ntago wakabaye waraguze imodoka ariko ceceka nkubwire ntajya burayifite oya ngiye kutaba nayifite ngiye subuje nge subundi byange byubizanyamo gute ko ari ndi kubaza ngiyewe n'ubushake bwange n'ubushake bwange kutagira imodoka n'ubushake bwange ikindi se ni ubundi se ndaya zakoroha iki indaya so nge njya mu ndaya ndi wowe akantu ni urakora ubu wasanga ni wanyu wa mu bino nk'utarabubakira none waje ukoresha iziki garubakiye waje oya ngiyewe mu kubera ko ngiyewe iwacu ubundi bayifite ntabwo nakwirwa mbubakira ariko barambwiye ngo iwanyu ngo n'ibinonko ngo n'umutonyi ubagwaho baryamye ngo umutonyi upime ibiro bibiri wacu turahaza ko twahuriye Kigali mu buzima twese tubwatuye ariko nyine iyo nkurebye ndabikeka nase kuba ntahaza ariko nkakubona gutyo ukuntu ega n'ukuntu washikoye wagira ngo izo si ryazamutse waya ngo ni gakantu waya ngo ntikarya ariko ngiye ndi umotari ngiye ubundi ko mba ndi kujijisha ubundi ngiye ndi umucuruzi urukovu yumva ucuruza amagendo uri ucuruza ibitunguru nyabugogo ariko ngiye narakize ariko wowe warangiza ucuruza ibitunguru wace mbwira hoteli idakoresha igitunguru mbwira urugo rukize rudakoresha igitunguru ahubwo abantu bagadakoresha igitunguru n'abakene ntonge ndaranguza uzageza kurangura iwanjye karangura ubugoro uranguze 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 iki uranguze iki baba we umva rero nkubwira sibyo ngiye ikintu cyambere ngiye kukubwira cakenge rekirari rekwibwa ukunda uburayo goke ngombwira icyo dukora rero kiza reka nkwerekere ubu urabona ufashe nk'amafaranga nka miliyoni eshanu uri kubyumva ugafata hey Ha! Are you playing? What type of plane is this? Ha! Ngaho ndebe. Urebe? Urebe? Ubu wari uri kureba iki? Wose warebaga. Ndebe iki se gihari kintu nabonye? Ugubureka uretse uburaya rwabiki kugira ubona abantu batambuka ko ukumva duhurije amaso ya karyanda ndarago naharebaga aha kubundi iryo serera ryawe ariko ubu rago wari uri kubareba wakumva turi gupfa igitsina gore twaje mu kazi ya doseka ngese turi kugipfa cyangwa ahubwo uri uzakizira nese kuba nireberagayo nishakira umugenzi nahanye nawe waje urupfu rw'imbwa ni inyama reka nkubwire uzagwa ndende ngushinga ingume hano bamfunge yabwo naguhunga ngigera mu kwa ingume ingume ye yewe ngumi we bose amayo mabako ameze nk'ayi shati yagira ingume baba we angereka ningende yego pariko kisize kinahamagi ahantu ntanu zihari rwose ndakumva rwose akuse naguze ko nagwaye amezi abiri yego nyine ndabyumva hashize andi mezi atanu ariko se nyine urumva erega nanjye sinjye urumva dore ukuntu biba bimeze erega bu n'ubundi inzu yawe nta nubwo nyibamo kenshi cyane nese inzu yawe nyitahamo saa cyenda saa kumi nkaba nsubiye mu kazi urumva rero isaha imwe ufashe ayo mafaranga naguhaye y'amezi abiri ukayakuba n'iyo saha imwe myimaramo n'ubundi urebye wasanga ahubwo ukindimo n'amafaranga neza ubwo urumva ufata nyine isaha imwe ukube n'amezi atanu nyine wumve ubwo se urumva bitarabana n'ubundi n'amezi abiri ataranuzura urumva wowe tubabaze twicare reka nze kugushaka twicare tubabibara n'ubundi turasanga ukindimo ideni hese ubwo urukumva wowe ok njye ntabwo nkundora umuntu ucunaguza n'ubundi inzu yawe sinkunze kuyibamo isaha imwe nanayimara ndi mu kazu k'abagenzi kandi nasinziraho gatoya n'ubundi ngiye nsinzira nk'imbwa ntabwo binsaba ngo ubundi simbwigira umushumba n'ubundi nawe ndeba narapfuye byararangiye inzu yawe uyigumane n'ubundi sinkibamo niyo ngira ibitotsi nzaryama mu gihuru aya ibyo bintu nawe rwose ntabwo mba numva ibyo ari byo sawa umuntu udabugudi ikintu ukwirwa nkodesha inzu kandi aho n'igihe mara niryamiye mu kazi k'abagenzi nkamara n'amasaha abiri wabyumva umeze ute sawa
Ariko nirumva abantu mubonye bwa mbere urumva bitewe n'ubwoba n'ukuri mwaretse wenda nidura bwa kabiri mukazaba aribwo mumpa ariko bwa kabiri kubera nsubu umuntu aho ndahura n'umukobwa bwa mbere duhite dusanga amavuta y'umugabo namurayikoma biri
Ayo sina mama. Simwambitse meta ariko nezera kubyemeye kuri sheri. Ngo ndinde. Kuri sheri. Kwa kuri moto aho. Nese meta urumva ari reka pare kuzufa. Pare kuzo tujya ahantu ubwo twiyeranje. Erega ndabizura bishaka no kuba wigiza nkanangu. Nzoka yo munda yiwe rako yakira. Mita. Genda sigara ncunze moto. Ubwo none nese ubwo twajya hehe. Kandebe. Kankushaki. Mujya hano nari bidore haranashasha. Hano. Oh yeah, kare kare ko. Harero kugira igyugira umuco mu muhanda. Nyobora rero dore nanyera kugereje aho tujye. Nyobore? Nese ndakuyobora nzi tujiye hehe. Nese suri umugabo jya wiyeranje ari. Ubundi bungo ngwino. Ariko rero nawe. Ewe uri kungwisha mu byaha wowe. Nese uyuvuze. Nese yo tujya hariye. Mano se. So bwa wanyura he wogo mu ruramukoko. Kwino nkwereke. Mama. Ka nkwereke. Vuna tuno je. Utu. Utu. Hari nagafereye. Koko. Kuri nawe rero. Wanaye. Ako so. Nabishakaga na courage bonofit. Ah, ubuze koko numba bunabishakaga koko. Hano so. Nyine nukubaha nyine ni kwakunda umuntu agira kubaha. Ariko nago ngiye na iki ahantu kwa yango ni mwirimbo nzanye. Ase mwirimbo na narabapfu bahari. Ese ubwo kwantu nkanga ukundi habaho nyine vuna tuno duti tutanyicira amaguru utuse kunayo utangiye kungira umukorone none z'ubuko kubunzanya aha biravuze ngo ibintu byose mbigukorere ngaho tambo ngo tunyicire ibitese ibitese byakayitese se byagatese ubwo witwa gatese se witwa ntibikunda witwa ntibikunda yeso we nyine urumva ngaho ryama rero nange niyambure ryame ryama nyine se turabukora uhagaze umugabo ni uryama cyaharya umugore akamujyana oya twe muce wacu umugabo ni uryama ryame ryame kusubye nago ndyama abantu ugere naryama bamaze kugira ngaho humirize humirize aho kutavuga humuruzure nkanure ndebe Ah!
Kono si moto n'ubu ndayigezayo koko. Anje nabaye mutwara sugi moto. Kandi motari yanjye ni yawe ikuye kosungura imbu iyi moto ikuye he iyi moto ni yanjye kandi nyirayo muzi ariko sungura imbu iki iyi moto ikuye he iyi moto ni yanjye ni yanjye iyi moto uyikuye he ni yanjye ibyo ni byangombwa byaje nabisize mu rugo iyi moto ikuye he nabizize mu rugo buka mubwirano nayo mbwira nayo ikuye vuba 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 vuga vuga gushira mu rugo mukuru wanjye ari kumwe na nyiri moto bari hari bari hehe bari hari abari kubinyugira bari kubinyugira iyi moto yijyanye he yarambwiye ngo nimbe ndyumunyenga uranyekano bari yego ujye kunyekano bari yego bari mukeke kacabe hari yego kata tugende cyetse natwe ni tubi ubu ni saritse nkayi kwihera mu tukari ijyane rukande ka mwigende oya yego oya oya ga tugende ngo ibi no gara bona riri anjo ramas yego twaje hehe turaje ha turaje ho bari oya turaje ahandi batabimenye twitanira kuyanje noneho oya iniyi tuyijyane turijyana se moto ebyiri gute uzi moto tuzisiga aha ngaha rero oya katujyane yanjye oya katuzisiga zose niba yibaza katuzisiga zose ziga zose tugende tugende oya hara ntabwo dusubira tujya ahandi tujye hehe tujye muhari yaka nari tugende wintwara wihutanye bahuka batatubona batatubona none se moto tungare sana nta muntu wabimenye se Nuste mwana kunseka. Kunseka. CACANATV.